Shalom ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami Yesu ubuno n'amahoro bibane namwe kuko tubonye undi munsi mwiza ngo nawo utubere mwiza koko utubere umunsi mukuru utubere umunsi wo kumenya utubere umunsi wo kunguka umuntu aratangaje ni ikiremwa gitangaje kihebuje kurusha ibindi byose iki kiremwa umwihariko wacyo n'ubushobozi bwo kumenya n'ubushobozi bwo gusobanukirwa n'ubushobozi bwo kumva bidafitwe n'ibindi biremwa ubushobozi rero bwo gusobanukirwa ubushobozi bwo kumva ubwo bushobozi bwo kumenya buduha ku experimenta kuryoherwa gukora kuri ibyo tumenye dusobanukiwe ibyo bintu bihinduka uburyohe bw'ubuzima bw'uwo muntu so ni byiza cyane ko twagizwe gutya kuko bidufasha hari ibyishimo bitagira akagero wagenderamo bishingiye gusa ku byuzi nibyo wamenya hari nanone ukuba wagendera mu mabaro cyangwa ikindi cyari cyo cyose nacyo gishingiye mu byuzi nibyo maze kumenya cyangwa wamenye iyo tumenye neza bivuga ngo muzamenya ukuri kuko hari ibindi umenya aho kukubatura bikakuboha none se ugira ngo amakuru menshi abantu bafite atari ukuri angana n'urugero rwabo rwo kuboha urugero rwacu rwo kuboha ruri ku rugero rw'amakuru y'ukuri tutazi n'urugero rwacu rwo kubohoka ruri ku rugero rw'amakuru y'ukuri twamenye bigaragara ko abantu benshi ntabwo bari kwidegembya mu mudendezo bahawe kubera ko amakuru ntayo ndagira ngo uyu munsi mvuge iki nshimangira ku byo twavuze ejo kuko Paulo yari yaratwandikiye ko nta Abakorinto ba mbere 15 igice cya 15 50 ngo nuko bene data icyo mvuga ni iki yuko abafite umubiri n'amaraso bisa batabasha kuragwa ubwami bw'Imana kandi ibibora bitabasha kuragwa ibitabora ibibora n'ibitabora ni ibintu bibiri bitandukanye ibibora ni ibyakuweho ibitabora ni ibyashyizweho ibibora ni Adam n'ibyo byose ibitabora ni Kristo nabo yabyaye bose Bibiliya yatubwira ngo twabyawe n'Imana ntitwabyawe n'ubushake bw'umugabo cyangwa se inyama cyangwa se umubiri amaraso cyangwa umubiri iki rero ni igihamya yuko iyo tubyawe n'Imana tuba tubyawe n'utabora urumva rero ndetse Petero yaranditse aravuga ngo twabyawe n'ijambo ry'Imana ritabora incorruptible seed of God ariryo jambo ry'Imana twabyawe ni jambo ry'Imana rizima ritabora urumva hari imbuto ibora hari n'imbuto itabora nari kutubwira rero ngo hari itandukanzo hagati y'ibibora n'ibitabora ngo twe kwibona nk'ibibora twibone nk'ibitabora kubera iki kuko duherereye muri uru ruhande rwaho Kristo Yesu waje ava mu ijuru hanyuma Adamu we wavuye mu butaka ari abantu babiri batandukanye umwe yaje ava hejuru undava hasi mu butaka sari kutubwira rero ngo twe niduherereye mu bubutaka ahubwo duherereye mu bijuru icyo rero ngo gikwiye gufata
ariko Paulo mu kubidusobanura kurushaho abitugira mu Baroma ije cy'8 adusobanurira ku murongo wa 5 aho twasomye ejo ngo abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita kuby'umubiri n'abakurikiza iby'umwuka bakita kuby'umwuka. Umutima wa kamere utera urupfu ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Nerekanye ko umutima wa kamere utera urupfu bishatse kuvuga imitekerereze iri charnel, to be carnally minded no kuba spiritually minded. Mbese ngo ibi bintu bikorerwa mu cyicaro cy'ibitekerezo aho ushobora kwicara ukatekereza muri systeme y'umubiri cyangwa ya Adam n'ibye byose ibyabaye ku muntu wa mbere wirengagije cyangwa udafite amakuru y'ibyabaye ku muntu wa kabiri ukaguma kuri ayo makuru yashaje yabaye expired yakuweho igihe cyayo cyarangiye maze ngo bikakuzanira urupfu. Kubera iki Adamu se yatuzaniye iki? Ni urupfu. Adamu yatuzaniye iki? Kugwa n'ibyago nk'ibyo. Kristo yatuzaniye iki? Ubugingo n'amahoro. Ni umwami w'amahoro mu byibuke. Saravuga ngo iyo tufashe umwanya tugatekerereza muri systeme no mu myuvire ya Adamu twibona turi gukurura urupfu mu buzima bwacu. Ngo ariko iyo twufashe umwanya tugatekereza kandi tukibona iminsi yose nk'abari muri Kristo Yesu kandi bagera muri we muri icyo cyiciro ngo nanone bikurura ubugingo ndetse n'amahoro. So hari ikintu cyitwa ubugingo n'amahoro kitabonerwa muri Adamu kibonerwa muri Kristo Yesu wenyine. Iki cyitwa ubugingo n'amahoro nicyo ngewe nawe Data ashaka ko tugenderamo 100%. Ibi byitwa ubugingo n'amahoro nibwo buzima bw'abijuru. Ibi byitwa urupfu nibwo buzima bwabo butaka. Again ndi kubisesengura mbisobanura gutya kugira ngo nkukundishe cyangwa nkwereke itandukanzo hagati y'ibibona n'ibitabora, ibya mbere n'ibya nyuma, ibishya n'ibya kera, kugira ngo uwo ugendere muri ibi bishya kuko ubibona neza. Twasomye aho twabonye yuko ngo twifate uko tutari kubera iki? Kuko nta makuru dufite. Nicyo gituma ndi kugerageza kugusobanura kugira ngo wifate ukuri, accept who you are. Ubiye intambara yo kwanga uriwe niyo ntambara urwana kenshi. Iyo ntambara irwanirwa mu bitekerezo. Niyo mpamvu ari kuvuga ngo to be carnally minded. By the way, mwari muzi ko intambara yose, ibyo bita intambara y'umwuka n'ibitsi byose birwanira hano mu myumvire, mu bitekerezo byacu niho harwanirwa iyo ntambara. Haba hari ibitekerezo bya kera bishaka kukugundiriza no kukuzirikira ku bya kera. Hakabaho n'imitekerereze y'ijuru ishaka kukuzamura kugira ngo ugendere hejuru. Ibyo hasi n'ibyo hejuru ntibikorana, biranyuranye. Ariko hano akatubwira ngo noneho nidusobanukirwa ko ibyo hasi bidakwiriye kuba ari igice cyacu, tuzahitamo iby'ijuru tubyambare deliberately, tubishatse biciye muki mu myumvire yacu, mu mitekerereze yacu. Aha rero ni yavuga ngo to be carnally minded, ngo ku umutima wa kamere uzana utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo. To be spiritually minded is life and peace. So na amahoro ndetse n'ubugingo. Urumva itandukanizo ni rinini pe. Ndi kubahamagarira kugira ngo tubabije, ndi kubahamagarira kugira ngo mumenye this is who you are. Ibi nibyo byawe, iyi niyo si yawe, ijuru ni iryo, ubundi ijuru niyo si yawe ahangaha. Kubera iki? Kuko bishoboka gutura mu ijuru mwisi, kuki? Kuko ijuru ni ikirere cy'ubumana kandi Imana ituye muri wowe, nawe utuye muri yo. We kwiyumvisha no gukomeza gutekereza ntibishoboka, ntibishoboka turi mwisi, yego, ariko ikintu cyiza ni iki? Harubwo ari isi nyinshi utuye mu yihese, muri Kristo ni isi. Yes, muri Kristo ni indisi, ni ikindi gihugu, muri Kristo ni ubwami. So utuye hehe? Mu bwami bw'Imana cyangwa utuye mu bwami bw'umwijima? So kanguka, menye uko kura uherere, kandi ibi ni imbaraga zikomeza protection ku buzima bwawe, kuko dutangira gufungurira ibitekerezo byacu ariho hakorera ubugingo. Donc ubugingo ari byo bitekerezo, amarangamutima n'ubushake bwacu. Iyo dufunguye iyo si, ibyo tubi twiyeguriye byose cyangwa twemeye nibyo bitutwara, nibyo bituganza, nibyo bidutegeka. Ariko hano ndi kugwamagira kugira ngo ubirebe ukunde. Ndagira ngo urebe umurongo wa 8, umurongo wa 7 ngo kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse udashobora kuyumvira. Na twari twasomye nako iyo utangiye gusoma mu gice cya mbere kuri uyu murongo, mu gice cya 8 ku murongo wa mbere,
n'uwa kabiri. Ha uwa kabiri urugero avuga ngo kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatiwe batabwe itegeko ry'ibyano ruvu. So ni iritegeko ari kuvuga. Ku murongo wa karindwi dusubireyo ngo nuko umutima wa kamere, kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana kuko utumvira amategeko y'Imana. So ni irihe tegeko ry'Imana hano rikwiye kumvirwa? Ni iki hano ari kuvuga amategeko y'Imana n'itegeko ry'Imana? Ari kuvuga the law of the spirit of life. Mutekereze ko iri tegeko riza n'ubugingo, Kristo niwe tegeko ry'Imana, nabisobanuye irenga iyenga yobora ry'amategeko yose Kristo Yesu. Uyu niwe tegeko ry'Imana ryazanye ubugingo ritubatura urupfu. Ibi bintu yerega byose biri muri context imwe, kubera ko yari yatubwiye ngo gutekereza mu buryo bw'umubiri bizana urupfu, gutekereza mu buryo bw'umwuka bizana ubugingo. So none ari kuvuga iki? Ari kuvuga ngo iyo uri gutekereza mu buryo bw'umubiri ntushobora kugendera mu buryo bw'umwuka. Iyo kandi uri gutekereza mu buryo bw'umwuka birakorohera kugendera mu buryo bw'umwuka. Mu yandi magambo, iri kwitekereza nk'uw'ijuru ubaho nk'ab'ijuru, iri kwitekereza nk'uw'ubutaka ubaho nk'uw'ubutaka. Nicyo rero ari kutubwira ngo kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana. Muri make, hari itandukanizo hagati y'ibya bibora n'ibitabora, umwijima n'umucyo, Adamu na Kristo. Sari kuvuga ngo uyu mutima wa kamere, the mind, iyi myumvire, iyi mitekerereze iciriritse ya Adam, ngo ntabwo yumvira, ntiyemera, ntishobora kugendera muri uyu mwuka mushya, muri iki gihugu gishya, aho twashyizwe mu itegeko ry'ubugingo, the law of spirit of life. So ubu bugingo ni wabugenderamo mu buryo bukorwaho ngo kandi ukigundiriye itegeko ry'urupfu. Muri make, reka itegeko ry'urupfu reba itegeko ry'ubugingo. Hari itegeko ry'ubugingo ryazanywe na Yesu, n'itegeko ry'urupfu ryazanywe na Adamu. So itegeko ry'urupfu kwima kwaryo ntirishobora kwimana n'itegeko ry'ubugingo, ahubwo itegeko ry'ubugingo ryima iyo itegeko ry'urupfu ribanje kuvanwaho. Ubugingo bwabanje bucisha bugufi, bukandagira, bukuraho, bushwanyaguza neza itegeko ry'urupfu. Ubugingo nizo mbaraga zitsinda urupfu. So ubu bugingo tubonera muri Kristo Yesu, nibyo atubwira ngo umutima wa kamere iyo uri kwibwira mu buryo butari ubw'uwo murimo wadukorewe, aho twashyizwe ko turi muri Kristo Yesu, ariwe tegeko ry'ubugingo, ariwe bugingo bwacu, ariwe buzima bwacu, aravuga ngo ntabwo imyumvire ya Adamu yakira, yemera ubu buzima budasanzwe, ubuzima bw'ikirenga. So habaho intambara rero hagati y'ibyakera n'ibishya, y'ibyakuweho n'ibyaje. Kubera ko ibyakera nibyo bivugwa cyane, nibyo byigishwe cyane, nibyo abantu bamenye, nyamara hari ibishya byaje kandi nibyo dukwiye kumva byonyine. Nagira ngo wumve uko asoza ku murongo wa munani, ngwerega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Again, iri jambo ari kuvuga iki? Ubundi wowe unezeza Imana ntacyo urakora, kubera iki? Kuko uri muri Kristo Yesu. Narivuga ngo ariko iyo wiyumva kuri muri Adam, iyo wiyumva kuri utaje muri Kristo Yesu, iyo utemera kwimuka uburyo kwakira kwimurwa wimuwe, ngo ubaho ubuzima buri antagoniste, busa n'ubuhanganye n'Imana, busa n'uburwana n'Imana. Kubera iki? Imana ni umucyo, Imana ni urukundo. Ubaho ubuzima butandukanyijwe n'ubuzima bwakunzwe, n'ubuzima buryoshye mu Mana. Reba umurongo wa cyenda ngo ariko mwebwe ntimuri aba kamere. Uri kubibona? Ntituraba umubiri, we are not carnal. Ariko mwebwe ntimuri aba kamere, ahubwo muri aba umwuka, ni umwuka w'Imana aba muri mwe. Ariko umuntu wese utagira umwuka wa Kristo, utagira umwuka wa Kristo ntaba ari abaruwe. Sari kuvuga ngo ariko mwebwe ntimuri aba kamere, ahubwo muri aba umwuka. You see, nani ubwo ari kubasaba ngo mugerageze muba umwuka, no ari kugukangura akubwira ngo uburya nturi uwa Adamu, uri uwa Kristo. So nuri uwa mubiri, uri umwuka, nuri uwa kamere, uri umwuka. Sari gushimangira ngo mwumve muri aba umwuka, nuko mwemere ibyo, mwambare iyo myumvire, mwambare uwo mwambaro, mwakire uwo mwambaro, mwibone muri uwo mwambaro, mugendere muri uwo mwambaro, muri aba umwuka. Uri umwuka uri muri Kristo Yesu, uri umwuka kuko umwuka wa Kristo ari muri wowe, uri umwuka kubera ko wimuwe ugakurwa mu mubiri ukazanwa mu mwuka. Mu yandi magambo, wakuwe mu mwijima uzanwa mu mucyo. Umucyo ni wo mwuka, nicyo ari kuvuga. Kandi Kristo niho ari kuvugaho mu mwuka. Ndagira ngo urebe iki? Ni ukuri uri umwuka. Ariko ikibazo ni iki?
uremeranya nawe kuri umwuka, uremeranya nawe kutari ubutaka, uremeranya nawe kutari uwo hasi uwo hejuru. Aho nihashaka ko dutura by'umwihariko mu bitekerezo byacu. Shalom, shalom. Kuko nabatuwe byiteka mu bubati bw'icyaha, kuko itegeko ryiza cy'ubugingo naboneye muri Kristo kubwo musaraba, umuntu w'inzira yakuweho, nasukanye nawe bicara umwenge ishyaka.